ashimwe cyane mukama ipe yibaziwe amina kama murungi imana ni nziza kama murungi imana ni nziza umuntu umwe niwe minsi yose ndomu yagambye ndi katonda murungi nakuzona abari ni nziza abantu ibintu byatembere neza abarara biba birungi ngo ibintu bitambude burungi ese ashimwe mukama pe yibaziwe amina Mana ni nziza katonda murungi aha banza ariko nawe harabaye mikibazo hari cy'ukuntu abantu babivuga batandukanye usanga na wari wobuzi buro kuba ntabantu bogeramo nimeze njyawuro kubera yuko harimo bavuga inakuzona kubanga wari wabagamba inakuzona abandi kumva hari utundi bongeyemo nowurira ngo abarara barina ibirungo byibongeddeko nubwo abashyitsi bakiriwe ariko nanjye ndifuza kongera kubakira newankubadde nti abagenyi bayaniriziddwa naye nga nange mpulira njagala baaniriza ariko hari n'ikindi ndi bukore hari gatoya wariwo nekira kingenda okukora obosa oba oli yawo kitono hari abantu batugiye kure wariwo abantu abatugenze wala hari abantu batugiye kure Wari wabantu batugenze wala kandi ahera kuba ari kutwumva bari mu ngo zabo era njagara gutandikira kwa abantu buriranga bari mu makaga abwe mere ku bantu bari inyuma hari yambona bari kure era njogire ne ku bantu benda babari waguru yeri wala mbabwire batambuke bagambe mutambure kandi rwose batambuke era mujye nabari mu ngo zanyu muzatera intambwe muze mubane namwe era namwe abatugoberanga muri makaga mwe twandisanye senyo kubera na pe wano mva nzanezezwa nushaka muzaze mwishano ku ruhimbi njya kusanyuka era niwe nako niwe wakubare ndi muyinzo kujya ni mutura hano ku kituti aha ku kituti nza habicaza era wano ku kituti njya batuzaho kubera yuko nimwe tugenera izi myanya yose kubanga mwe benyine betutegekere ibifo bino umuntu uri umwanya ndamumwanya ngira nice mano ko ngiye guhaguruka umuntu wanababuriduwe kipe cyo kutura mu njya muwe kipo cyangwa wanawemba den today ntago nongera kwicara kubanga nze sijya kudamo kutura ahubwo ngiye kubagaburira ibyo kurya ne wabura ngenda bari semere hano hari imyanya myiza itari mizuba wano wari we bipe birunge bitari ko musana nabantu bari kuzuba hano ndetse n'uyu mwana muhamukure era abanda bari ku musana no mwana uri muve wawo kandi abadiakoni bamfashe era abadiakoni zibatuyambe umwana uri kuzuba abana bari ku musana no mukobwa uri inyuma era no muwaroli hano hari imyanya myiza wano wari we bipe birunge kandi abantu mbona inyuma hari yabaze bicara era abantu benengere mabegeri bajye bature no wari yebifo ko abantu bagiye gusangira baregerana kubanga abantu babanga bagenzo kuyemere basemberegana mani baho mugishanda bona muri kuza katonda bo mukisa kubanga ndaba mujya ndabangamiye mbakoze bubi aha nakoze cyane mwe barenyo ubwo badufashe abasigaye yo bazane n'abana bose baveyo era batuyambe n'aba basigade mugire wa munabana mwe na muve side yo abantu bakuru bose bari inyuma n'abana babazane abantu abakuru bari yeyo mujye n'abana hanyuma twige ijambo ry'Imana era twige ikigamba cya Katonda tugiye gutangira ku isomo tugenda gutangira ku cyawandikiwa isomo riri muri Malaki kiri mu Malaki kandi ndifuza yuko turyumva neza cyane era nsaba kukibuririza uburungi kubera ko tugiye gutinda ku misengere yo mu gihe cyacu kubanga tugenda kuwangariza ibirozo bya fe ku nsinza y'ibisangi zino tugiye kwiga amagambo nifuza ko mutekerezaho cyane tugenda kwiga ibigambo by'injagara muroze kwenyo kubera yuko kubanga ibibiri iratubwira ngo Bible tugamba anti ibyariho kera bizongera kubaho ibyariwe da biri dahera kandi nta kishashi kizaduka munsi erate wari kibyaye kirira bika munsi ibyabaye kera kubanga ibyariwe da bibari ibyigisho bitwigisha ibigomba kubaho uyu munsi kubanga bibera bicyakora birako kigendo turage bigendo kubera munsi anjye zino bibiri gitubwira ngo era Bible tugamba anti byatubereye aka barore byatufukire cyo kurabirako ibintu byatubereye aka barore ibindi byatufukire cyo kurabirako imana ibishaka kugira ngo tubyigireho katonda bayagara tubigireko kandi kosa byabibayemo yesu bizarabika mu byo twirinde ko natyo
twarigwa mu twikumo kurabanga na ve tuzikola ubundi yumuna kuri imbere agasitara umuntu wakubera mu maso nakona akagere abantu baciye umugani baravuga ngo ibuye ryagaragaye ntibarikisha isuka abanarwanda bagera rugero rugamba nti ejinge rimaze okuraba terisobora kute nkumbiyo kubera yuko bamaze kuribona kubanga bamaze kurirengera none aka kanya turimo era kakati wetuli tugiye kwigira ku bihe byatambutse tugenda kuyigira ku byafaye byahita kandi dushimira imana era tuyebaze katonda ibyo bintu imana yabiduhishuriye kubanga katonda yatubikurira ibintu kugira ngo tutazabisitaraho kurabanga tugenda byekona ko tugakora nk'ibyo bakoze ne tukore nsubi ezakorebwa mbese murumva ibyo bintu atari umugisha dufite nkora abandi turi na umukisa wose umugisha dufite simo kisogo gwe turi na imana ibaho umugisha cyane katonda abo umukisa dara none rero dufite amagambo arimo y'amaraki gice cya gatatu turi n'ibigambo ibiri mu maraki sura 3 bibiliya zimwe bayibuli zimu ni igice cya kane uhereye ku murongo wa mbere zibe kibera mu sura yo kuna ugatandika ku nyenyeri rusoka ariko izindi bibiliya ni maraki gice cya gatatu uhereye ku murongo wa 19 ate bayibuli ndara zibera maraki sura 3:19 bibiliya ni igitabo cyiza cyane bayibuli kitabo kirungi nyo abantu bagira amahirwe yo kuciga abantu baya nabera no mu kisogo ko gusoma ikigambo cya katonda bakakibonera umwanya ne bapfuna ubude bazaba bagize umugisha bajya kwa bapfunye uwo mukisa iki gitabo kitarakora umurimo wachi ikitabo kino tekina bakora umurimo gwacyo nuko abantu bakiburiye umwanya kubanga abantu tebana bakufuna ubude bwacyo mu gicero cya gatatu cya maraki ikisura 3 maraki handitse amagambo ya ku murongo wa 22 wariwe bigambo ngo tandikira ku nyiriro wa 22 abandi muri birazimwe abamu mu bible endara ni muri maraki gice cya kane ye maraki sura nya uhereye ku murongo wa 4 ngo tandikira ku nyiriro kuna ngo bitewe na bibiri ufite ubumbure bitewe na bibiri aho we kiva kisinzira ku bible jori na ujya kugoberera ibigambo bisomedwa ujya kumanya watu ku bibiri ibisengere yo mu gihe cya Eliya ukusaba ko mu bisera bya Eliya nicyo gihe natwe duhagazemo cye kisera cye tuyimirire mu kati imisengere abaye mu gihe cya Eliya ukusaba ko ari mu bisera bya Eliya nicyo gihe natwe duhagazemo cye kisera cye tuyimirire mu kati tugiye kureba ikibazo bagize tugenda kuraba ubuzima uwe basinkana turebe igisubizo babonye era turabe n'icyo kudamo cye baraba abandi bemera icyo gisubizo abantu banakirize icyo kudamo icyo baraza kutaha bahiriwe bajya kudeka ngabavunye mu mukisa bibiliya reka tubanze dusome bayibuli reka tusoke dusome muri maraki gice cya gatatu muyo wifite hano maraki sura 3 kweno bayibuli zegendi na wano tugiye gusoma duhereye ku murongo wa 22 tugenda gusoma ngo dutangire ku runyiri wa 22 aranditswe ngo wandikibwa nti nimwibuka amategeko y'umugaragu wanjye Mose mujukire amateka g'umuntu wanjye Musa ayo namutegeke yihorebu yari abisirayeli bose gena mutegekera ku rusozi horebu kubanga gari mateka gagwanga yona yari amategeko n'amateka kubanga gari mateka kandi murongo wa 23 kubanga n'urunyiri wa 23 aranditswe ngo wandikibwa nti dore nzabohereza umuhanuzi Eliya ntibawereza nabi Eliya umunsi w'Uwiteka ukomeye kandi uteye ubwoba utaragera urunaku rwa katondo rutisanga terunatuka uwo ni uzasanganya imitima y'abana n'iy'abase oya agenda ukunganya imitima y'abana n'iy'abakitawo kugira ngo nazaza kurimbuza isi umuvumo ukurabanga sigenda kuzikiriza insi na kikorimo bibiliya iratugiye ngo bayibule tugamye nti muzirikana amategeko y'umugaragu wanjye witwa Mose upeyo eri amateka g'umuntu wanjye Musa ayo mategeko ari amategeko n'amateka kubanga amateka ago kandi ayo mategeko ubwayo kubanga amateka gano nayamuhereye kugira ngo abisirayeli banyubahe nagamuhere kurabanga abayisirayeli bansamwe ekitiibwa ariko biratubwiye ngo ete bayibule egambye nti kugira ngo ibyo bintu bizashoboke okuranga ebintu ebyo bitukirira nzabohereza umuhanuzi Eliya njya basindikira na Eliya uwo ni uzaza kugira ibintu ashyira ku murongo uyo yagenda kutereza ebintu nk'uko mu gihe cya Eliya ibintu byavuye ku murongo era nka mu kisera cya Eliya ibintu byari byava ku layini n'uyu munsi niko ibintu byavuye ku murongo era n'isaha yakakati ibintu byava ku layini ariko shimira imana cyane ko imenye ibyo bihe byose nate nebaza katonda kubanga ategera ibintu byo byonna bibiliya yatubwiye ngo bayibule tugamye imana izakoreza umuhanuzi Eliya
Eliya ukatonda ja tusindikira na Eliya umunsi mukuru teye ubwoba wite kutarangira urunako rukuru uruge rwentize rwakatonda ngateruna tuka esuki mana sinziza aho katonda simulungi mana sinziza katonda simulungi imani atukiye ngo katonda tugambye nti nzabo Yesu muhanuzi Eliya ndiba sindikira na Eliya kandi zaboreza kugira ngo bashire ku murongo era ndi musindika kuranga abatereza kuraini umunsi wite Urunako rwakatonda teruna tuka kubera yuko imana iziuko umunsi uwite kuzaza uteye ubwoba kubanga katonda kimanyi burungi torunako rujya kujyanga rwantisa kugira ngo rero ibintu bigende neza okuranga ibintu bitambura burungi imana iravuga iti ngiye kubashakira umuhanuzi Eliya katonda nagamba ati ngenda banonyeza na Eliya kubera yuko hari ibintu byavuye ku murongo kubanga wari wewe ibintu byava kuri ini kandi bigomba gusubira ku murongo atenga biri no kuda kuri ini umunsi wite kutaragera urunako rwakatonda ngaterona tuka iki umunsi wite kuzagera urunako rwakatonda weru rubanga rutuse bavandi mwe nyamabwira ngo umunsi uzaguteye ubwoba aborugana yarabaga amatorona ko rurya kwa rwanda usumi ngo namako yuwite kabizabiteye ubwoba kubanga kutunurirana kutunya akatonda kija kwanga kitisa ari kuiteka ni mwiza cyane yate katonda murungi dara arivuga ati sinshaka guhura n'abantu nagamba sagara kusinka n'abantu ye kwanza mboherezo umuhanuzi Eliya yenda kusoka mbasindi kire na Eliya ashira ibintu byose ku murongo asoka teke ibintu byona kuraini abana n'abakuru bose basubize ku murongo abana n'abakuru bona basiteke kuraini abana bamenye kubaha imana mu nzu y'Imana abana basoro kutegero kosa katonde kitibwa n'umba ye abana bakuru bamenye kubaha imana mu nzu y'Imana abantu bategero kuwa katonde kitibwa mu nyumba ye uziko abantu baha ma telefone yabo kutuko wahimana umanyinda abantu batya simu zabo kusinga ngeje batya mu katonda telefone simu ugasanga umuntu mu nzu y'Imana telefone aritaba nosanga umuntu mu nyumba ya katonda arimo kwate simu ikambabwirire imana ikere kuzana umugabo witwa Eliya katonda yeta akakuleta na Eliya kandi katonda zamwohereza era katonda ajya mureta abantu babyemera cyangwa babyamye abantu babikiriza bo bakigane ariko najya mbabwire ngo naye njya arabaga ambanti niba nakomba guhura n'Imana babanga bari no kusinkana katonda bagomba guhura nayo mbere bari no kusinkana katonda mu kusoka kubera yuko kubanga uzabona n'Imana ku munota wa nyuma bizabane biteye okuraba katonda mu bisere bisemba kijya kubanga cyandisa da igitabo cya kabiri cya mbere cy'abami kitabo kisoka baseka baka basoka mwumve amagambo handitse mu gice cya 18 muhurire ibigambo biwandikiwa mu sura ya 18 abisere bari basubiye inyuma abayisere bari bade inyuma imana yari yabahaye amategeko yayo katonda yari yabawe amateka ge yari yarabahaye amabwiriza yari yabawe ibiragiro Amaro kubawe biragiro Mujye cy'umuhanuzi yitwa Eliya Mutsera cyana bi Eliya Ndaje ngo babwire ngo basubiye inyuma ibyo bintu babishyira hasi Sibade inyuma ibindi byo ne babiteka wansi Iby'Imana barabyibagirwa Ibya katonda ne babyera bira Basigara basengera ku murongo wo gusenga Bayali Ne basigara nga bari kuraine yo kusinza Bayali Kandi n'uyu munsi abantu bari gusenga Bayali Era ne bisera bina abantu bari mu kusinza Bayali Kumugaragaro Umuntu watu abantu tebe kwese kubanga ibiragiro n'amategeko abantu bamaze kubivana n'amateka gakatonda abantu babita no mugiye cyari ariko byagenze era ne musera cyari yawe bicyari Eliya w'itishubi Eliya we tishubi yari umuntu w'Imana yiberaga mu misozi y'Igaliyadi yari umuntu wakatonda ngabera mu misozi z'Igaliyadi ngari kigiye yitegeza ibera muri Isiraeli yose ewe yatunuriye byari bibera mu Isiraeli yona yari ajasanga abantu bose bafiye ku murongo yatunura narabanga abantu bona bavude kuraini bimutera agahinda mu mutima nahurire nyike ku mutima ibaza ikintu yakora biranga nebuze ikintu cyahenze gukora nebigana arasenga biranga asaba nebigana ageze asenga isengesho natuka wasaba sara abwira imana ati nagamba katonda ati niba ngombwa uhana abisirayeli we kibanga cyeta agisaba isirayeli babonereze we ubahane babonereze ariko byibuze abaguhindukira ne wabura bakomeho jori aho kugira ngo bazarimbuke aho kurabanga bazikirira Eliya yakundaga abisirayeli cyane kubanga Eliya yari ayagara abana ba isirayeli ikintu cyari kimubabaje mu mutima ikindi cyari kimuruma ku mutima ni ukubona abantu bazarimbuka kwe kuranga abantu bajya kuzikirira hanyuma arangiye aterura isengesho aho nazi turasara abwira imana ati nagamba katonda nti tikatonda nkusaba niba ari n'igihano gitangwe we kiba kubonereza bonereza
Ne wabura abantu bantu basoroko maojori. Imani hamagara Elia. Katona naita Elia. Ati kwa rukundo kunaba bantu. Na mugamba rokubanga oyakara abantu bano. Umwami wa Isiraheli. Yende eri kabaka wa Isiraheli. Yende mugiruti. Yende mugambe enti. Ibintu byanditswe muri Bibiliya. Ibintu bine biwandikwa mu kigambo cya Katonda. Bose bizasohora. Yo nabiri tukirira. Amaze kusoma mu gutekwa kabiri. Wa maro kuteka kusoma mu cyamateka sura 2. Amenye yuko. Na manyanti. Iki habi abantu bavuye kumategeko y'Imana. Abantu bava kunteka teka ya Katonda. Hari umuvumo ugomba kubageraho. Wariwo ikikorime kigendo batu kako. Kandi buri amivumo agomba kubageraho. Na kukikorime kigendo batu kako. Harimo nicyo kuburi imvura. Wariwo icyo kuburwa inkuba. Arangije te imbere y'umwami. Nagenda mu maso ga kabaka. Kandi rero rifye mu giturage. Iranga iri yarava ku mucyaro. Wanga alitamanye vyo kusoko kusawa audience kukwe waka waka. Njena ava kumonsozi zegariade wawe. Mujitura jei ambari ya mumu hanuzi. Mucharonga ayamba dengo munacharo. Yari yamba ikanzi mna. Nga ayamba dekanze mu. Kandi yuruhu. Iraka ya ziwa. Hakibaza kujeribgami wamba yuruhu. Wevu uzo kutuka mwe waka waka ngo ayamba de ediba. Yari ambari yuruhu. Yari ayamba de ediba. Aranjeru chenyezu mshumu tu. Era na kwata cha sibisanga kimyufu. Uko ni kabahanuzi bambaraka. Kubanga banabiwe bari bambara. Kandi umusa bavuga ijambo ry'Imana. Era abogere kigambo cyakatone nsanje zino. Nawe bagira uko bambara. Bari nawe bambara. Arangije rero. Na we yamara. Umugara ku w'Imana. Omuntu wa Katonda. Na rushe yatse. Ngata zose kusaba urukusa. Ibyo ubwami ntaza makuru yabyo. Kubanga ibyo bwaka bakatabitegera. Acha kumarimo y'ubwami. Naita mu rujyaro waka waka yinjira mu nzibwami na yingira mu nyumba waka waka umwami yicaye mu ntebe nziza cyane na singa na kabaka ngatude mu ntebe ye nunji arangije amubwira ati na mugamba ati rero kuri ibintu bimeze ikakati ibintu wewe bifana na bisere bafuye mu mana kubanga bayisere bava kuri ni akatonda urugano runyirirwa akatonda era no beranga kwe kanaru neza ndagide nkube ya kutonya wendi gamba arangije no jari gende oya yamara natambura na agenda abasika nti babubonye etwa jazi te basu baramuraba iki umwami ari makibaza bibaye bakabaka cyari mu kwebuze bibadeho eliya yari amaze kwigendera eliya ngamazo tambura aragenda ari cucukira nagenda ne asirika kandi wakuva ico gihe era kuva ibiserebyo ntamvura yongiye kugwa te wari nkuba yadamo kutonya nimubona kuri mvire kugwa te murabe nkuba yarimo kutonya imfure hagarari yaho inkuba yayimirira irahagarara yayimirira abantu babona ibinyaka irera abantu ne barabanga hasi hasaga neza nka gutya ari icyatsi awanzi wari wapana na burunyi nga wakiragara nga boraba buke buke impola impola uko imfure ibura impola inkuba nga bwegenda nge ngano kutonya umudo ne gutandika kukara ibyo abantu barya kabara tangira bibira bura abantu mere ne tandika kugenda nge kendera kuhinga birahagarara rero kuri mane kukoma umwaka wa mbere umwako kusoka ne kuberaho umwami yibasa bibayeho atonda ne yebuze kibadeho umwako akabura kubita umwako go kubira ne kutya abantu batangira kwicwa n'inzara abantu njyane tandi ko baruma abantu batangira guhiga higa abantu batandi ko kunonya hanyuma umwami akagati kabaka atangira kubwira abantu ati hari ikibazo cy'umuhanuzi wasanze na tandi ko gamba abantu jari wo buzi bwe na biyaja jendi kandi umuntu wari waramushutse ero umuntu yari arimbo akabaka wari waratumye abisere bava kumana yari yaretera abayisere kuva ku Katonda yari umugore we Yezebeli yari mukazi we Yezebeli Yezebeli yari umunyamahanga wanga Yezebeli yari munamahanga nako yarasi imana ya Isiraheli yari tategera Katonda wa Isiraheli kandi n'uyu munsi hano avuga iby'Imana batabizi era ne sanje zino wari wabanje bogere bya Katonda ngati babitegera bakaza n'imisengere irwaye yabareto kusinzwa okurwade era muri kabaka era abanyumiza ngawe byatambude abahanuzi baba yari bari 85 banabi baba yari bari 85 ababwiriza benshi cyane ababurizi banje nyo batangira gusenga bayari batangira kusinza bayari batinyamu na bayari tu imvura kabaga amati bayari tuwe nkuba imvura turayishaka kuba tujetaga basenga biranga nebasaba nebigana isi yanzi mani kizabona sinabona ko nyina ese ganye Katonda cyerira abasimanye wenyizo kinyonyo isi yanzi mana ukumenya ngo hari ibibazo kubanga ensi wegana Katonda tegera nti ubuzibuze abantu bahamagara satani kubanga naya iyo abantu banzi mana babahamagara satani abantu babagana Katonda babayita satani ndagira ngo babwe kigiye cyageze rero yagara baga amande kisera cyatuka abantu bamaze kwisa
mitima abantu ngamaze kwedamo mitima jawe ndetse abantu batangiye gupfa abantu ngabatandise okufa abatungo nayo yatangiye gupfa era bane bisoro byatandika okufa Mbegi bihebiteyu kwa Lavya ebisera ebyentisa Hanyuma umuhanuzi w'Imana Elia Era nabi wakatonda Elia Afaho yari yihishe Na ave yari yekwese Araza ageri bwami Natuka mu bwakabaka Kandi umwami noneho yarakici yaramaze guca bugufi cyane Kubanga kabaka yaramaze kutandika kwetowaza Amutuma hati Nagena na musindikiro mubaka Duhurira Karumeli Na mugamba tusinkane ku rusozi rwaita Karumeli Yabisiraheli bose N'abayisiraheli bona Hanyuma Kakati Unumiye n'abahanuzi ba Bayali Oyite banabi ba Bayali Duhurira Isiraheli duhurira ku musozi hanyuma turebe cy'Imana Sinkane ku rusozi turabe katonda cyagenda tudamu Umwami yarasigaye noneho yumva Kabaka yaraye mu bisere byaratanze kuhuririza Ariki ibintu bijya bihinduka abantu bagatangira kumva. Wari we kisere ibintu bibicuka abantu batandika kuhuririza. Abantu bagatangira kumva. Abo ni batandika kuhuririza. Atuma abantu bose babisera batumira. Na yita abayisraeli bona. Atumira n'abahanuzi ba Bayali. Ne banabi ba Bayali. Bagera ku musozi witwa Karumeli. Ne bagenda ku rusozi ritwa Karumeli. Nga katonda watade ku rusozi runo kandi hatugiye kureba uko ibintu biri bugende era wano tugenda kuraba ibintu bigenda ofanana tugiye kureba ku ibintu biri bugende tugenda kuraba ibintu bigenda ofanana kona babwiye ngo turi mu gihe kimeze nk'icya Bisiraheli kubanga nabaganye turi mu kisera cye kimwe kifanana umurembe gwa Elia hanyuma rero Elia amaze gutuma abantu z'abayi n'abisiraheli bose era Elia wamara kuyita abayisiraheli n'abanabi ba Bayali aterura amagambo nasi turi ibigambo bari bageze ku musozi wa Karumeli bari batuze ku rusozi rwa Karumeli ngiye gusoma mere ku murongo wa 22 ngenda gusoma nga nsinzira ku runyiriri wa 22 reka mere ku murongo wa 21 reka ndandikire ku runyiriri wa 21 nuko Elia aho Elia yegera abantu nasemberera abantu bose arababwira ati bonana ababona abagamba nti muzagize igora murunga banga muri tusa wa kutaganaga muzagize igora murunga banga muri tusa wa kutaganaga niba muzikuite kanwa mana we mama wanyi nti katonda ye katonda mumukurikire mumugoberere kandi niba ari bayari era katonda ye ya bera bayari mumukurikire we mama mugoberera abandi bamusubiza ijambo abantu tebamudamo kigambo murongo 22 urunyiri wa 22 aranditswe Wawandike wanti. Elia ronja akira bana ti. Elia nadamo na gamba abantu nti. Ninje ngenyire muhanuzi wite kusigaye. Nzenze ka nabi wakatonda asigadeo. Ariko abahanuzi ba Bayali ni 150. Yate banabi ba Bayali bari 85. Nuko nibaduhe imfizi ebyiri. Kakati batuwe inume biri. Bahitemo iyabo. Bo baronde kwe yawe. Bahitemo kurama ibice bayigiraciranye hejuru y'inkwi. Bagisare sare bagiteka waguru w'enku. Wamaro giteka waguru w'enku ariko nibacanemo ne barinde tebakuma muriro nange ndatunganya kabiri nange njya kuteka teke yo kubiri nitereke hejuru y'inkwi giteka waguru w'enku ne gucanamo demwo kukuma mwera ko mutaka muri zina ry'Imana yanyu aho mukabire rinya ya katonda wamwe nange nataka muri zina ry'Uteka Imana nange njya kukabira rinya ya katonda Aho katonda ajya kutudamo na muriro. Irabariyo mana. Ajya kuhanga ye katonda dara. Elia yaravuze ikintu cyiza. Elia yaragambye kinte kirungi. Elia yaravuze ikintu cyiza. Elia yaragambye kinte kirungi. Yavuze tumva murasenga. Yagamba nti mujya kusaba. Abantu ba Bayali ni 150. Banabi ba Bayali muri 85. Muretse kwa randi bahanuzi ba Shtaroti bari 400. Niwe kujya kumwe wari wabanaba barara bari 2000. Bonane babera nga bari bakora umwendo gwa 85. Bose bari ku musozi Karumeli. Bona bari ku rusozi Karumeli. Abisiraeli bose nabo baraho ngaho. N'abayisiraeli bonanga we bari. Umwami nawe araho ngaho. Ne kabaka nga wali. Ariko ababwiye ikintu cyiza cyane. N'abagamba ikinte kirungi. Agati rero mugiye gushaka imfizi. N'abagamba nti mugenda kurete nume biri. Hanyuma muhite magure. Era mukwatiye yamwe mugisaresa. Mugereke hejuru y'inkwi. Mugiteke waguru w'enku. Hanyuma nimucanemo. Yate mukuma muriro. Hanyuma Nange njya gukora cyekimu. Nituma rero kubikora dutyo. We tuma rero gukora ikintu cyo. Buri wese arasenga. Buri yoma ajya kusaba. Asaba Imana ye. Ngasaba Katonda we. Icane muri cyo gitambo gishye.
Katonda we akume omuriro ukweje kibari bazimbye ndaje ngo mbabwire ngo kirero gakura jabagara bagamba ki abantu bose baramushubije bati abantu bona ba mudamundi ibyo ni byiza rwose babishima ibyo byo nabirungi tubisimye abantu harije baje bashima ibintu runaka era bisere bima abantu basime ibintu umva nanjye cyo koze ndabishima cyane era nange mbisanyukira kobera yuko nabije kwerekana umurongo w'Imana n'urukundo byari bigenda ukuraga urunyiriri rwa Katonda n'utarira Katonda Aonaga mbaba nabi baba ya rinji. Nimo kati mfizi ya anyu. Timukwate nume ya mwe. Hanyuma kandi muhitama gure. Era mujisare esare. Muiteke ejru ingwi. Mujiteke waguru wenku. Hanyuma mwesa takambili zina kimana. Aurio umu wakabilile Katonda we. Mfa abanuzi baba na baba ya bana besi. Era neba nabi baba ya ri. Bapuka bana warunji. Buba kijichari lo chavo. Neba zimba ichoto chavwe. Baranjishe bashira ingwi. Era neba teka kwenku. Baranjishe batema. Nebasara inumeno bamaze gushiraho impfizi bamarogiteka ko bayishira hejuru y'inkwi nebagiteka waguru w'inkwi nibacana nebatakuma muriro barangije barasenga aho nebatandika okusaba barasenga era nabo nebasaba abantu bose barasenga abantu bonane basaba ariko bavandimwe banje naye atabo ruganda nago nzi ko nabantu basenga simanya abantegereje basabamu Sinza abantu ibintu barimo simanya abantu ibintu bibatutse banza n'abantu bapfa gusenga kubanga wari wabantu bamaraga saba kandi bikazasoza gusenga nta kintu kubyaye era nibijya komegera ngo kusaba kwa bantu kuri na kintu yega nange ni muri abahanuzi baba yari 150 era namwe mutunureba na 85 baba yari barimo batunganya impfizi barimo guteka teka inume yawe muzikane ki impfizi ashanye igitabo cya Yesu era mujukirenti inume yaretegeza sadaka ya Kristo. Kwera yuko Yesu ataraza mwisi ngo bambwe kumusaraba w'Ikaruvari. Kubanga Kristo ngatana bakujya munsi ukomerwa kumusaraba w'Ikaruvari. Bicira mbere yuko Yesu bambwe kumusaraba w'Ikaruvari. Ba Kristo ngatana bakomerwa kumusaraba. Icashanyaga Kristo. Icyari kikikirira Kristo. Cyari igitambo. Cyaberanga sadaka. Nije bafataga intama. Yesera jaba kwatanga indiga. Cyangwa ihene. Ube mbuzi. Cyangwa inuma. Uba ejuba hanyuma bakayitamba nibamara nibagiteka ngo sadaka bakayishira ku gicaniro bateka ku cyoto barangiza bagacanamo nibamara nibakuma ko umuriro icyo gitambo kikakongoka era sadaka yo neja ibyo byaranga bishanye igitambo cya Yesu icyo cyaberanga kikikirira sadaka ya Kristo Ebyo byabakoranga nga Kristo tana bakomerwa ku musaraba we Kalvari. Era ne banabe ba bayari. Bafashe igicaniro cy'ibitambo. Bakwata icyoto cy'ibiwebwayo. Bashyiraho rwose igitambo. Era ne bateka ko sadaka. Barangije ikintu cyagomba gukora cyari kimwe. Bamarize kinde cyane no gukorewa cyari kimu. Kwari gusenga. Kwari gusaba. Hanyuma muri icyo gicaniro cy'ibitambo. Hagati kw'icyo cyoto cya sadaka. Nibacanemo. Nibatakuma ko muriro. Ahubwo Imana bari Ewa wura Katonda gwe basaba ikabari icana bayo ugaye kayeri no kuma muriro aha imani habwe icyubahiro rero Katonda awe we kitibo abantu dabandi ko babikoze abanabi baba yari bakikora we bati ariko reka mugire barasenze rere kankuburire basaba barasenga biranga basaba ne bigana bahera mu gitondo biranga bava ku macyane bigana umva ngiye gusaba uruganda asome ngenda kusaba muganda bafatusomere ari kintu ushaka asoma ku murongo 28 kubanga ro kigacengagara asome ku runyiri 28 ageze ku murongo wa 29 usome no runyiri 29 kuko bagije ku manywa y'ihangu kubanga batuka mu misana tuku bagije ku manywa y'ihangu batuka misana tuku barakotsoye rwose ati bakabira dara amashwa arasarara marobozi negacyuka ebintu nebigana ha beka masaha komeye aba esawe nzibu reka badusomere reka batsomere murongo 28 urinyirirwa 28 29 cyagenze gute nebogerera wakuru nebogerera wakuru nebesara nobwambe namafumu gengeri yabwe bwe yali okutuusa omusaayi Wegwa kulukuta kubo. Aholu watu ketuntu. Weli ayri limenyese.
nebaragura okutuusa ekiseera ky'okuwaayo ekitone ekyakawungeezi naye ne wataba ddoboozi newankubadde addamu n'omu newankubadde assaayo omwoyo arakoze kyane yebale nnyo bibiri yatugiye ngo bayibuli egambye nti barongera batera hejuru nebaddamu nebayogerera waggulu ije eriya bashinyaguriraga nga eriya arimu bakiina arimu ababwira tumva nimutekaza endi mana yanyu ishobora kuba isinziriye ngaabagamba nti mukabe nnyo katonda bamwayinza kubanga yebase imana isinzira katonda eyebaka ati wenda haaniganya nga ayinza obagamba nti oba katonda bamwakyadde eriya yarazimana bari kusenga iyari kubanga eriya yari ategeera katonda gwe basinza yarazi ko na kubanga yari ategeera nti katonda gwe basinza tnamaanyi n'agamba nti ayinza kubanga yebase n'abagamba nti katonda bamwe ayinza okuba akyadde abantu batandika okubuukabuukira kumpi n'ekyoto kye baali bazimbye basaba ne bigaana nebaddamu ne bakubira awagula emiranga ne batuuka n'okwesala emibiri gyabwe naye bari bamaze okusaba bari basabye basaba ekyamazima basaba bulungi era ne bayita n'okusaba okulungi ne batandika n'okusabira ebizibu abantu basaba ne bayita n'okukusaba okulungi ne batandika n'okusaba okw'ebizibu ne batandika okwesazisa amayinja okulaba nga katonda waabwe abawuliriza naye ate katonda waabwe agenda kwegaana abantu b'ensangi zino era ne bituusa essaawa ez'okusaba entuufu waliwo ekintu ekimu ekyansanyusa mukimanyi bulungi nti waliwo n'essaawa ez'okusaba okulungi naye gw'osaba saawa meka waliwo essaawa entuufu ez'okusaba osaba kusaawa meka waliwo essaawa entuufu ez'okusaba era ngenda kiddamu nti essaawa z'okusaba nga zituuse na saddaaka y'akawungeezi ng'essaawa zituuse bulungi eriya we yatandika okusaba muwulira omuntu wa katonda asaba ku saawa entuufu ez'okusaba naye gw'osaba ku saawa ez'okusaba ezizo saawa meka ku lunaku ki saawa meka waliwo abantu abasaba saawa ttaano ng'abalala batandise saawa bbiri osaba saawa meka kubanga kibuuzo ekyamaanyi ddala kye kibuuzo ekyamaanyi ddala essaawa zo zasaawa meka abalala batandika ssabbiiti saawa kumi nabbiri okusana gubulirayo ng'abalala bakyali mu katale osaba saawa meka essaawa yo yesaawa meka kubanga ekibuuzo ekyo kibuuzibwa okibuuzibwa saawa zino era ddala eriya watuuka essaawa y'okuwaayo saddaaka yawaayo saddaaka ku ssaawa y'okuwaayo saddaaka ab'oluganda waliwo n'essaawa y'okusaba waliwo n'olunaku olw'okusaba ebintu ebyo mubitegeera ebintu ebyo mubitegeera era bayari yatwonoonabayari yatwonoona abantu balaba nga basabye kyokka ne balaba nga bayitiriza omuntu atuuka wano saawa ttaano ng'abalala batandise saawa bbiri n'olaba nga yali tadde bwangu mu bintu bya katonda n'olowooza nti ebintu by'okusaba abitegeera naye nga tamanyi n'essaawa y'okusaba yesaawa meka era kiruma kyewuunyisa kubanga ekiseera kirituuka bamuntu atandika okwenoonya ng'araba talina kyalina era ngenda kiddamu ekiseera ekyo kirituuka era si wala ab'oluganda batugambye nti eriya wulira kyamagero ddala tugenda kusaba era tugenda kusaba bulungi kubanga essaawa z'okusaba zikoze zitya
ariko usenga gisanga naye gusa basameka usenga kuwa kanga wo usaba kuruna kuki aho indi misi siyo gusenga bayari eziye inakwenda rastezinzo kwanga uzosaberamo bayari aho ni musenga amasaha gusenga bayari ate musaha musaza bayari kandi byo bintu mubyitonde ibindi byo mubiye kume eraho nibereye kubanga mu ndabe wende ibyo bintu bisuzume neza ibindi byo mubikebere burungi ubyitondere era ubere ngofayo hari amasaha gusenga kubanga wese aweza gusaba hariho n'umunsi wo gusenga wari unoruna koro kusaba ibyo bintu byitondere ibindi byo bera ko nyuma yaho ebiri mabega wevyo gusenga bayari obosa babayari niba uri mu divanist uri hano ubore mu adipinti ngori wano sama yazo ku munsi wa nyuma kwa gatandatu sawa muza kaongeze kuna ku rwo mukaza zika gusanga mu mirimo yawe nezi kusanga ngori mu mirimo jo yitondere ejo bemera ngo cye nimba bandi batangiye amateno sambiri za mu gitondo abantu banga batandiko rukunga sasa zize kumacha gwenoja sawa mukaga yitondere ekinte echo aryo zasanga uri gusenga mu ryo abantu badasenga oja kusanga saba mungira abantu je batena kusaba era mushitsi watugendere hano mugenye yazeje turi hari amasa yo gusenga wari we sawe zo kusaba hari no muso gusenga wari no runa koro kusaba ibyo bintu ugomba kubyumva neza ibindi byo sanyo bitegere buru kandi ugira umugisha byo ukabyumva neza era wono ufuno umukise ibindi byo no bitegera burungi usaba ugize umugisha kuva mu ruhande rwa bayari oja kuba ngo ufunye umukise wo kwaburira bayari bayari za musenga ntazakumva kwa bayari oja musaba neza kuva amasa guseka niwe abura abantu bajya kusekerera ikintu uzavutakoze oja kuba matwena ikintu cyota koze abantu zibabari bari kubanga banabi babayari besara basimba kurikira hirya no hino ne babuka saidi ne saidi ariko biranga naye atene bigana kuberako ntagari maro w'ijuru kubanga bahite basaba katondo wo muguru kandi n'uyu munsi niko era ne sawa yakagati we kipanana nimukangwa n'abantu benshi mubona ko bavuga ko basenga temuva hero kwanda abantu banje bagamba ati basaba nushaka uzabone buzuye stade nono barabanga bajye sawe namore nushaka uzabone bari mu kibuga kinini cyane nono baraba mu kisawe kinene cyane umuntu ari musenga neza kuri umuntu yari ari mu kusaba kurungi ku musozi karumeli yari eriya yeka abandi bose bari ku murongo urwaye abararabona bari ku runyiriro rwaye ntakangwa n'ubwishyu bw'abantu bapfaye uro kubanda abantu banji n'imana ikora n'imbaraga z'abantu era katonda atakorana na manyi g'abantu imana irihagije kubanga katonda yemaririra imana irihagije katonda yemaririra reka mbabwire reka mbaburire murako turi abadivanisi umunsi wa karindwi temurandi turi badivent abona ko rumusa njyewe ntagara kubazana madivanisi umunsi wa karindwi ndagira ngo babwire ko abashitsi bari hano ndibade njagara kuburira abagenya bari wano nake kintu kindaje shingara kugira mu advanced umuntu wa kare ndo akuba ndi njagara mu cyuke mufuka ba divine ikintu kindaje shinga ikinje kinsu zanga seva se no mu divanist wanyawa ko kuba mu advent umutufu kazaje mwishu no genda muguru bana ko abadivanist ubundi bisobanuye kubanga abadivent kitegeza bisobanura abantu bategeje kuza kwa Yesu kitegeza barindirizi aba Kristo mbese muri mpamvu ngomba kuba advanist muri arwaki musanye kuba abadivent nuko abantu bategeje kuza kwa Yesu kubera abarindirizi ba Kristo ariko ndamutse nkugize umudivaniste gusa newe yakufura mu advent icyo ka ukasigara ku izina ntusigara kuri nya ukameze nk'umuntu utegereje nubera ngo umuntu arindirize ariko wibereye mu bakobwa batanu nate nga mumazima amatupfu uri wo mukuba warabara abasiru batanu reka mbabwire bavanga reka mbaburi abo ruganda bahagurutse iwabo bayimuke wawe baragiye nabo ngo bagiye gutegereza none bagenda ntibagenda kuri nyina bakuka mu nyumba yo kurindirira ariko mukwaje naye atoye umugore we yajya asanga bari inyuma nabasanga ngabagwa ngabari bamega nasanga te bari narunyiriro bayimiride ko bese turi hamwe ye turi wa mu ari mu mwaka wigeze kumbwira ikintu wari wo muntu muyambulire ikintu arangira ati ntukavuga kuri kose nagamba toyogeranga mazima gona ko niko kuri naye ate ko akogiye mazima ari kuri guca muziko era amazima gayita mu muriro kandi muriro ntabwo o muriyo te gusara ko cha mazima uramutugiye mu nzo gutegerereza mu singoge na mu nyumba yo kutyo yo kurindirira mu ariko nta myitegurushi naye atenga to ina nteka teke ndufu zorina je uri kubwiriza hano nzari mu kuburira wano naba narahombye cha mbanja kuhanga nakora mu murimo wo ariko nemutse muzanye mu nzo gutegerereza mu naye te we mbanga kurese mu nyumba yo kurindirira mu ugategereza nuko kwa imana nurindira mu ne kwanga yakatonda nuko kwa imana wabune kwanga yakatonda ngamwetegese burungi uwo mugisha nabafu uriro umukisa gwenyenzo ufuna bese bazi siba umugisha sigwe umukisa gwenyenzo ufuna ubwo gwe umukisa gwenyenzo ufuna ari umugisha cyane kubanga gwe umukisa gwe tinzo ufuna niyo mpamvu dufite bibiliya hano yeso ngaro wakituye ne kitabo cyakatonda wano reka rero mwumve Eliya agiye gusenga murire Eliya agenda kutandika kusaba kandi tugiye gufatanya nawe era tugenda kusabira wa muna ye umurongo wa 33 turatubwira ngo urunyiri rwaza tubatugamba Eliya hera kabwira abantu ati bose ati aho Eliya nagamba abantu bonanti nimunyegere
kimusemberere bose baramwegereye bonane bamusemberera baze kumwegera bamara umusemberera akora ikintu cyavuze akore ikintu cyagana mu bantu akore ikintu cyabura mu bantu asa ni gicano cy'uwiteka na Adamu nazimba choto cha katonda asa ni gicano cy'uwiteka na Adamu nazimba choto cha katonda anza witonde neza mbade njagara sokoka kane nta garu kuzimba sikuzimba arasana okusana okudabiriza okudabiriza kwa kichoba kumvikana neza kuwanga bade njagara titegerekeke mu mwanje batugiye ngo batugambye nti nuko Elia nawo Elia agishije cyo gutamba na watuke sawo yo kuwa sadaka amagara abantu bose nayita abantu bona na bagama musemberere ya bamwegeraga ba musemberera iratugira ngo Bible tugamba nti uko sarigishano cyuwite nadabiriza icyoto cyakatonda abajana ku gicano cyuwite na batwara ku cyoto cyakatonda Nishano chitika chari chari sanyu ta Chote chaka tonda Chote chaka tonda Na chidabiriza Begi binu vitanga Ulire binte vye uonyisa Begi binu vineje Ulire binte vinsanyusa Arangi jasa nishano chitika chari chari sanyu Ira na dabiriza chote chaka tonda chari chari menye mwa Ato kuweri chiba abanuzi babari batanya kuchano chitika chari chari sanyu Kuweri chiba abanuzi babari batanya kuchano chitika chari chari sanyu Wachi banabi babari chabagenda kuche ku choto cha katonde cyari cyamenyebwa ntaga bahanuzi babayari bajye basangisha no cyiteka cyasenyutse era abanabi babayete bayenza kugenda ku choto cha katonde cyamenyebwa bayari nawe afite ibintu bya yifate aho ngaho kubanga bayari na yari ne ibintu bye bye yekorera bitava ku murongo w'Imana bitava ku runyiriro wa katonda reka tusome mu urire byagenze gute byatambura bitya ngiye gusoma mere ku murongo Nienda kusoma ngatandika ku runyiriro wa 3 mu rumu. Nuko yenda mabuye 12 ku mubare w'imiryango ya bene Yakobo wanganaga. Aho Elia nakwata mayinja 12 nga batabane bayisirebo bari benkana. Ari bana ba Yakobo ari ku mubare w'abana ba Yakobo wanganaga. Eranga ugwe muwendo gw'abana ba Yakobo. Ari ijambo ry'Uwiteka ryagezeho riti kwa kubanga be kigambo cyakatonda be cyatoka ko ni kigamba nti. Ise n'iryo ribaye izina ryawe. Ndi Israel yerinya yeripya gye nkwade Nuko ayo mabu ya Elia kakata mayinja gaga Elia ayubakishishanira mu izina ry'uwite nagazimbi se choto muri ya katonda amaze kuyasanishisha no cyute kanye cyarasenyutse wa maro kutabiriza ki choto cya katonda ngacyo kamenye ba na kirimuza namazi nayita abantu kimureta amazi musuke mu gishano cyuwite Uyiwe ku choto cya katonda basukamo ne bayuwamu Newadamu mrundo kwa kubiri Kujesi juru hafuru kuhusuye Era kutusa wekajura mazi Kujango nukusenga nikuza kuma ho Era kurabanga nukusa wekuna vera ho Abano tazano kutecherezi vindi hirja iwo muro Abano tebalo uoza chilara wa mabari uoru uoru nyiriri Nye kusawa rewa mfani mga wanjiri kusenga Nyeenda kusawa mgano angarimu kutusomero Uganda Atusomere umurongo wa mna utunakata andata Atusomero ilu wa satumu mkaga Umurongo wa mna utunakata lata utusomere Ulunye ilu wa satumu mkaga asomeo Hanyumat kumve icho ili ya koze Aoru atuka Mchisere choku wayo echitone chaka ungezi Elia na binase mbera na yogeranti Ai mukama katonda wa Ibrahimu Owa Isaka na Israeli Chitegere bwerero nga gwe katonda mu Isiraeli eranga nze ndi mudduo eranga nkoze bino byonna lwa kigambo kyo asatu musanvu mpulira ayi mukama mpulira abantu bano bamanyenga gwe mukama gwe katonda era Bamanyenga kwe katonda erango chusiza emitima jabwe okutayo Imani shime cyane Katonda yebazibwe nyo Nuko nawe acaga kuri mfizi Yawo naye nasara inume Ayigereka kugicero yaramaze kubaka Ajiteka kucyoto yaramaze zimba Cha kindi bari baramacyakira amaze gusenyuka Kire cyari cyamenyebwa Amaze no kugisana Wa maro kidabiriza Agisanisha babo ya 12 Ga kidabiriza ko sama injya 12 Arangije gereka hinwi Nateka ko yinku Ashiraho nawe igica imfizi Ne nateka ko inume Na warangije rasenga Ne na wamara nasaba Ese ni muvuga ko nawe yasenze Temurandi ne yasaba Aha
tujye kugarukira ku murongo tugenda kukomaho kurunyirire witwa gusara igicano cy'Uwiteka cyari cyarasenze uruyitibwo kudabirize cyote cyakatonde cyari cyane hanyuma turebe aho ibintu byapfira turabe ibintu byari bipfira rudawa igicano cy'Uwiteka cyubakwa gite cyote cyakatonda kizimbibwa kitya igicano cy'Uwiteka kimeze gite cyote cyakatonda kivana na kitya Yosua mujye muri Yosua tugenda mu Yosua mujye muri Yosua tugenda mu Yosua igice cya munani esura munana tugiye gusoma umurongo wa 33 tugenda gusoma urunyiriro wa 3 katugeza ku murongo wa 32 era tugenda tuza ku runyiriro wa 3 mu 2 kandi agira ngo mbabwire ngo era njagara bagamba nti nubundi barongera badusomere no mu Ruganda era bajya kudamo batusomere mu Ruganda 33 kugeza mu 32 Satu kwa satu mubiri. Yosua yubaka igicaniro yandika amategeko ku mabuye. Yosua nga azimbe cyoto nga wandika amateka ku mayinja. Birangiye Yosua yubakira Uwiteka Imana ya Isirayeli igicaniro. We byagwa Yosua nazimbira Katonda icyoto. Cyamabuye ku musozi witwa Ebali. Icya mayinja ku musozi witwa Ebali. Nk'uko masomo ya Uwimana yategetse Abisirayeli. Nga Musa muduwa Katonda we yateye we yaragira Abisirayeli. Gawe byawandikiwe mu kitabo cy'amateke cya Musa. Igicano cy'amabuye mazima. Icyoto cy'amahinja y'amaramu. Atigeze gukozwaho icyuma n'umuntu n'umwe. Agatakwatibwa ko icyuma cyona n'umuntu yena. Bagitambira Uwiteka ibitambo byoswa. Ne bayawera sadaka eri Katonda. N'ibitambo by'ishimwe yuko bari amahoro. Ng'ebyoto nga sadaka zo kumusima kubanga bari mirembe. Urunyiro wa 3 mu 2. Maze yandikira imbere y'Abisirayeli. Aho nawe yandikira amaso g'Abisirayeli. Ku mabuye y'igicaniro amategeko ya Mose. Ku mayinja ag'omuwendo amateka ga Mose. Nk'uko Mose yari yarayanditse. Nga Musa we yari yagawandika. Umurongo wa 32. Urunyiro wa 3 mu 2. Ngiye gusaba dusome no mu Ruganda. Bade nsaba batusomere mu Ruganda. Nimba rwose baranditse neza umurongo. Ubanga bawandika burungi urunyiriri runo. Batugambye nti omuntu wa Katonda Joshua igicano cy'Uwiteka cyubakishije amabuye nti cyote cya Katonda yakizimbisa amahinja kandi amabuye yari yubatse igicano cy'Uwiteka era amahinja ganagazimbe cyote cya Katonda yari yanditse amategeko y'Imana 10 gari gawandikiwa ko amateka ga Katonda 10 iyo abantu bafite igicano cy'Uwiteka n'amategeko y'Imana hari ere kisera abantu bari ne cyote cya Katonda nenga twari amateka ga Katonda bibiri batugira ngo bayibure tugamba nti basengera ubusa banzinziza bwerere kubanga amateka ge bayigiriza amateka g'abantu reka baza dusomere reka tusomere umurongo wa 32 urunyiri wa 3 mu 2 reka naho asome era asome asatu mu 2 nawandika aho ku mayinja amateka ga Musa ge yawandika mu maso g'abana ba Isirayeli n'Abayisirayeli bonna n'abakadde babwe n'abaami n'abalamuzi baabwe ne bayimirira eruyi n'eruyi ez'essanduuko mu maaso ga bakabona abaleevi abaasitula essanduuko endagaano ya Mukama si nzaalwa bokka naye ne bannaggwanga ekitundu kyabwe kimu olusozi Gerizimu Jerusimba n'ekitundu kyabwe ekirala olusozi Ebali Jerusimba nga Musa omuweereza wa Mukama bwe yalagira basookenga okusabira omukisa abantu ba Isirayeli arakoze cyane yebare nyo kubera yuko ijambo ry'Imana ni ryiza cyane kubanga ikigambo cya Katonda kirungi Bibiliya iri kutwara ku murongo wo gusengera ukuntu bumeze Bayibuli turaga urunyiriro wo kusabira ko werufanana ikintu cyatumye abantu z'Abayali batumvirwa ikintu cyaretera abanabi b'Abayali ubutawunyumwa ikintu cyatumye Abisirayeli abana b'Imana cyangwa umugaragu w'Imana Eliya yumvirwa ngo n'ikintu cyaretera Eliya kuranga urirwa yasanye igicano cy'Uwiteka cyari cyarasenyutse yadabiriza icyoto cya Katonda cyari cyamenyebwa kandi amabuye yari yubatse igicano cy'Uwiteka ni amahinja gari gazimbe cyoto cya Katonda yari yanditseho amategeko y'Imana gari gawandikiwe nk'amateka ga Katonda niyo mpamvu muri Mateyo igice cya 15 n'insonga rwaki Mateyo 15 umurongo wa 8 n'uwa 9 urunyiriro wa 8 n'urw'9 haranditse ngo bansengera ubusa bagamba nti bansinziza bwerere kuko amategeko bigisha amategeko y'Abantu
abantu kubanga bayigiriza amateka gabana babantu iyo abantu basenga gutyo era bisere byo ngabantu basinza we batyo na amategeko y'Imana hari kandi wari mateka ga katonda iranje abantu basenze bayari ikomegera abantu basinziza bayari era yuko bayari nawe ashaka abantu bamusenga kubanga ne bayari nayo anonya bamusinza kandi njye mbabwire ngo era njye garabagamba mu migani gice cya 28 engera 28 kandi unaho tugiye kwasoma era tugenda soma mu ngera 28 imigani engera 28 katwasome katusome umurongo wa 9 urunyiro rw'umwenda ikatusome imigani ikatusome engero kandi niba yahageze ahadusomere ero urugana wabatuse watusomere engero esura 28 rw'umwenda Achuso kutukwe obutawulira mateka n'okusaba kwe kwa muzizo. Arakoze cyane. Bibiliya burayumvishije? Bible mu gihuride. Bibiliya burayumvishije? Bible mu gihuride. Uwiziba amatwi. Achusa matuge. Niyumvira amategeko. Atawulira mateka. Usenga kwe nako ni kizira. Era ukuse ukusaba kwe kwa muzizo. Abahanuzi ba bayari. Abanabi ba bayari. Barasenze. Basaba. Ariko nako Naya tete bari na mateka ga katonda. Icho gusenga kwabo kwabaye. Ga kato kusaba kwayo kwa puka bwe. Barasenze biranga. Basaba ne bigana. Bariche babiranga. Bisara ne bigana. Hanyuma birangira ibintu byanze burundu. Ne bikomekera ngo buri kimu kigana. Ariko mugara ku Imana asabye icano cyuwiteka. Naya to mudu wa katonda na adabize choto cha katonda. Akisana nkuko iteka yabivuze. Na kidabiriza kanga katonda bo yayogera. Kandi kintu gitangaje. Ye kinte cye wunyisa. Nuko muri Yesaya 58. Kwa nti Isaya 5:8 Umurongo wa 12 Unyiro wa 12 Aranditse ngo tugomba kongera kubaka amatongo ya kera Era wagamba tuzanye tuzimbe mu matongo agedda Ayandi amwe yubatswe kera Bari agazimbe wedda Ayandi batubwiye ngo muhorize inzira za kera Bari ubwe batubwiye mu buzama kuba agedda Mubarize inzira za kera Mu buzama kuba agedda Inzira nziza bari yo munyuramo Ariko bedungi yejima muyitamu Ibiratubwira ngo nibwo muzahuri urukira mu mitima Awe muri mfuno kumura kumutibaje. Ndi njye abantu bace munzira babonye. Ndi njye garabaga amaje bisera abantu ngabita makuru twagaze. Ndi nyinshi cyane. Kubanga makubo manji. Ariko nogera mu nzira ukabona inzira zibaye nyinshi. Ndi bono tuka mukono ranga makuba gapfuze manji. Ndi nzu barinzi za zakera. Soko imiriro buza makuba geda. Kandi bazinzira nzizi. Yero buze kubwe dungi. Inzira cyokoza nagehesha abana icyubahiro kidasanzwe. Naye kubera ino je teriga bakiba munsi muno. Ya. Oneda. Kupa hari abantu rwose bakunda ibyohero cyane kubanga abantu bisere bisinga bagare ibitibwa inzira isaba yuko abantu bubaha Imana yo mwijuru naye wabura kubona no yeta gabantu kusechitibwa mu katonda niyo mpamvu ibirivuga ngo yenzo ngara ki Bible egamba ati bubaha Imana muyihimba mutye mu kama katonda mu musinzi ariko ikintu gitangaje nate cye wunyisa hano ku isano bashaka ibyubahiro by'Imana abantu kunsi bagara ibitibwa bya katonda abantu bakarenga icyubahiro Imana yabahaye abantu ne babo ne bayita ku kitibwa katonda cye yabawa mbambira yuko abana Imana yahaye icyubahiro umujyagara bagamba ati wari abantu katonda be yawe kitibwa ariko abantu barenga icyubahiro Imana yabahaye ndata abantu bayita ku kitibwa katonda cye yabawa bagashaka ni icy'Imana niyo wawe ne bagara ni kitibwa cya katonda ariko murumva ko abantu barenge murira nta abantu bayita amategeko y'Imana rero amateka ga katonda matukufu kandi ni meza era marungi reka masomeri somo reka masomeri cyawandikibwa mujye mu Baromi mugende mu Baromi mu Baroma gice cya 7 mugende mu Baromi sura musango umurongo wa 14 Urunyiro 14 Hanyuma twumva umurongo hari Turiye ibigambo bibiri yabo Twumva amagambo batubwira Turiye ibigambo byo batugamba Amategeko y'Imana ni meza Amateka ga katonda marungi Kandi ni meza cyane Era marungi dara Reka dusome umurongo wa 14 Dusome urunyiro 14 Kandi ngiye gusaba umuvandimwe wanje asoma aya magambo Era njya gusaba muganda wanga asome ibigambo bino Umurongo wa 14 Urunyiro 14 Agamba bwatu Kubanga tumanyinga mateka ge gomoyo na yenze ndi wa mubiri natundibwa okufugibwa ekibi Arakoze cyane yebare nyo Ijambo ry'Imana yatubwiye ngo Ikigambo cy'akatonda kigamye Amategeko y'Imana Amateka ga katonda Nayo mwuka Kigamoyo Nuvuga ufite mwuka w'Imana Ono gamba tori mu nomwe wa katonda Ngomba kwanza guhuza n'amategeko y'Imana Osanya kusoko kuko utabagara Nimba ufite mwuka w'Imana Era wowe gamba tori mu nomwe wa katonda Amategeko y'Imana tari kumwe na
nawe nenga amateka katona ngateka ari wamu nawe ntago ndi bukubeshe urabeshe aho sijya kurimba wemba wakamategeka imana nayo muko kubanga amateka gakatonda ga mwoyo ndetse biravuze ngo era bible gamye ariko twebwe turaba umubiri nate pe turi ba mubiri turaba kamere kubanga turi ba buzarira no bose ndetse tukurwa gutegekwa n'ibyaha ere bibi bitufuga kandi bari kintu satani yanga nate wabanga rwe kintu satani cyacyawa na amategeko y'imana ye mateka gakatonda kandi mamba yanga wacaga cyawa nishuni yarashinzwe kurinda kubanga yari mukumi wa mateka gakatonda mukuru Wanga yari malaika abika kusanduku ya Katonda. Kana batenye ko imana baga mwisanduku. Era mateka ga Katonda gabera ku sanduku. Wanga gari ga kweke wa. Batenye ko imana ni meza cyane. Era mateka ga Katonda marungi. Arera. Gatukiride. Arera. Gatukiride. Arera. Gatukiride. Nuba rutayumvuza mu kibazo ko ruwa kamere. Era wonora ga toga gobera manyanzu ruwa mubiri. Ikibazo nako kizaba ari amateka. Ikizibu simateka. Kibazo uzamenye ko atari amateka. Wabure ikizibu simateka. Ese amategeko ni meza? Amateka marungi. Amategeko ni meza. Amateka marungi. Wakugeza mu muhanda bavanya amategeko y'umuhanda yose. Singa bakutusa mukonga baje wa amateka gapfuge kubo. Njenja Kampala. Kwa ntero ugende Kampala. None habantu naburya ntago bajya boroha. Abantu tebatera kubera bangu. Ugasanga umwe yaciye aha mugo ni mu muhanda. No sanga buri umwe yakute wano murakute wano. Mwe amara kucaha. Omo wa amara kwata wano. Kabona ndi wazina bagaca ku ruhande. No gira banga no mura isa amaba. Kandi modoka nazo ziri kuza ziki. Naye nga ne modoka nazo zitambura zikaje. Uyu wagiye ku ruhande akabara zifunda. Ubu no yahise amaba nazi nazi ndamo kubo. Ese ukicara mu gaparika. Mwe na ne mutura ne mupaki ne modoka za mwe. Asanga umwari mari yenyegeza. No zange za zifunze tano ngaburi omageza ko kwe. Mbabazi. Reka mbavuze. Amategeko ni meza. Amateka marungi. Na mateka go mukubo na go marungi. Ni mbese ko muhanda ni meza ra yo muhanda. Yemwe mwebuza mateka go mukubo go gabanga marungi ga mukubo. Harizo gatiri kuvanga mateka ko imana ngo ndi ikiba. Nomara no yogera nta mateka ga katonda gari ko busi. Nta nubwo rwose bitegereza icyo kintu. Ikinte cyo tokirowoza ko. Icyo kintu ngukiteho. Ikinte cyo feje kiri. Amateka ko imana 10. Amateka ga katonda 10. Yanditswe no tokirwa imana itabisha. Kawa dikibo urugalo rwa katonda tarimba. Ijashora no kwibesha. Katonda atayinza kwerimba. Kambaburi abantu bayinzo cyuka. Ariko Imana ni hinduka. Neka tona tacyuka. Neka babwire bavanga. Neka kambaburi abo Ruganda. Abantu mwe muzahinduka. Abantu mwe muri cyuka. Ariko Imana ntizigera hinduka. Neka tona tacyuka. Kandi akababwire kuri Imana nyine itagihinduka. Neka kambaburi rwaje katona tacyuka. Ibi ni Imana yavuze mu myaka 2600. Eh bintu katona byogera mu myaka kakaga. Ibi 2600. Neka ni myaka kakaga. Nana kimwe kirahinduka aho. Twana wakucuka waje. Twana wakucuka wada ikintu cyo wakatoneza. Oya nakadomo nikara nakatonyeze tekana bakuvako uzikara abantu bifuza ngo bibiri hinduke wari wabanta abagarokoranga bible icyuka abantu barwana na bibiliya abantu barwana ne bible uyu munsi hacyanga ikishije abantu neza yakagate charity da abantu obuzima abantu bagera mu migani gishe cy'28 abantu batoka mu ngero 28 urongo wacenda unyirira umwenda bakagunda kure nango vanemo barwana no runyirira ngo bagara rujyamu ari ibintu babitangaza wari we ibintu byewunyiza arakugura kure Omuntu narwana kanorunyirire rumu. Umva rukabagora. Ne rubarema. Amagambo y'Imana naremereye. Ibigambo bya Katonda bizito. Umuntu umwe gusa. Orunyirire rumuroka. Uwakira umugisha. No yavunye wo mukisa. Abantu bose basenga ku cyumwe. Abantu banabaza bakusana. Umunsi wa mbere utangira icyumwe. Ubona ko rusoka mu wiki. Ukavana muri ibiri uwo murongo. No bagira mu orunyirire rumu. Abantu uyu mutwaro. Ubonza kuba ngo bati kudomu gugu. Ase nabivuga gute? Nyinza cyogerantya. Barako murongo uravuga ngo Kubanga urunyiriro rugamba. Wiziba matwi. To umuntu wa ziba matu. Niyumva amategeko. Hata urira amateka. Gusenga kwe nako. To kusaba kwe. Nako ni ikizira. Nako kubanga cyangwa muzizo. Ariko hari ikintu kimwe nzi. Naye ati ore ikintu kimwe cy'Imana. Ari basinga ku cyumweru bataramenya umuco. Ari wa bantu banje basaba kusanda batanategere kitanga. Abantu Imana irabakunda. Abantu katunda abagara. Ni mpamvu dutinza. Neso ngo bagitwangare Kwa tukira no kuri isi. Ne tubera nga tukyari ku nsi kuno. Ni ukubera abo bantu. Kwe kubanga abantu abo. Umunsi bativa basuha amategeko y'Imana neza. Ekiseera abadiventi we bari guberera amateka ga Katonda burungi. Yega nabo barayica. Kubanga nabo bagonona. Nabo barayica. Nabo bagonona. Ariko byibuze. Naye ate. Ari jye umuntu y'iki kintu. Wari uwo muntu wayo none iki. Ariko byibuze kane rungurutse ibintu by'Imana. Ne wabura noranga ye asobora kuringiza ku bintu bya Katonda. Yesu yabwiye Musamariya kazi. Yesu yagamba Musamariya. Atuvaga kiza kava
ava mu bayuda namugamba nti raba uburokozi buva mu bayudaya reka mbaburire nibyo imana bya mu badivanisi era nibya katonda biri mu badivanisi ariko kuko bayuda babuze umugisha rero kuba nti abayudaya babura uwo mukisa harimo n'abadive basabura umugisha wariwo n'abadive abagenda ku niyo mpamvu urushaho kuza mu itorero ry'imana yezo nga rwageze ro kujya mu kanisa yakugoboka jyangu ngo ugoberera katonda uzakurikira umuntu tugoberera muntu ariko iri niryo toro ry'imana naye ate no ye kanisa ya katonda imana yashizeho kubanga katonda yatekaho irihereza amagambo y'imana naye wawa ibigambo bya katonda kuko zarimo abantu batarahinduka naye ate murimo abantu banje batanacyuka kandi abantu bazagusita abo te bakuremesa bazasigara dukomeze bajya gusigara mbe tusigare nka tujye na maso ndetse nabo nibemera kwihana ukujyaho mwa banakirizo ko yo kwemera imana cyababarira kubanga katonda cyasigwa Katonda cyari necyiza. Reka mbavuze kibuzo. Abantu bicisa batuye uwiteka n'abadive. Ne te wari wanda bata. Abayo abono ne cyaje katonda cyangwa abandi venti. We bari. Tangaje cyane. Nese aho barasenga Imana ikabumva. Abo nabo basaba katonda nabahurira. Imana ikabumva. Katonda nabahurira. Nako bishoboka. Tebisoboka. Nako Imana igira Imana igira ubutabera. Kwanga katonda mwenkanya. Imana ntigira abantu akubutoni. Katonda taro taroze kutwara bamwe barabareke reka mbabwire bavanga naye wabura mbabura aboruganda imana ntiro bana kubuto katonda tatwara abantu ro kuba ntabagaje ko tinobaje ikintu cyesha abadivanisi muso karindwi umugisha ikindi kiweze za abadivendo umukisa nukubera ijambo ry'imana kubanga ikigambo cyakatonda kandi wabona baciritse mu muhanda era uno bono baraba mukubo ngasibe banta abayimbere kabasuzugura bano batunura ngo yinzo banyuma Ira no era ngo soro bane nyakonga boyagara ariko bafite ibyanditswe naye bari ne byandikiwe bitukuru kandi bidaca ku ruhande ere bitasora kuyi amabari era babikiriza ariko bafite intege nke mu era kimanye buronje tibari namanye matoro kumwanza kigunako nakabanesha kimanye buronje ntibacyamegana no mubi naba wangura mpamvu kuri umugore banabonde basengera yezo ngaro akina bakongeze ka rero mbasabira muzabicunge neza era mujye mu bigoberere yo sengera abantu hano we mbansabira abantu wa n'abadivendi basengera n'abadivendi mbasabira kubanga kimanye urunye tibe bari mu buzibu bari mu bibazo bikomeye bari mu buzibu bw'amanye kuko bazakwetwa n'inkoni nyinshi kubanga bari kubiwe migwe mingi hano bamenye ukuri bakagumya gusibanga bakuza abantu bategera amazima sigara ngo bagari nyina ate ngabaga manye nabo bahambere bazatangira kubanza gutambukwaho era abo bibagenda kusoko kwitibwa kwa kisa cya katonda naye ate katonda iri guhamagara abantu bose katonda ari mu kwita bona reka mbabwire reka mbaburi hari mirongo ya bibiri wari wenyereza bible isigize umugisha ensi singe funo umugisha mukamanwa muri bibiliya urunyenyerezo nizikibwa mu bible ara abantu bakwishimye wari wabantu abanzo sanyuka aba tibyibuza turuhutsemo nibagamba ati wabura tuwumude mu rongo haragushinja kubanga urunyirino rubade runumiriza urunyirino rubade runzitoyerera ngo muzinga umurongo mu baroma mumanya urunyirino rimo barumi uvuga yuko abatinganyi bafite akaga urugamba ati abatinganyi bari mu buzima ugendeje isi yose rero jya kutambura isi yona ubwo buri gihe ni wowe ugaruka mu mutwe wewe rukoma mu mutwe ukabatinda bati tuzawuce nibasigara mujenga bengu za tuturi yita urunyiriro kubara ni jambo ry'Imana aba bantu bari no buzima kubera bamune kigambo cya katonda ndashimira Imana ari nzira ijambo ne baza katonda kubanga yakume kigambo cyi Imana ari nzira ijambo ryayo katonda yakume kigambo cyi kandi ari nabaryemeye era wari wona bakikiriza ari biratubwira ngo abemeye iryo jambo bose era bible tugama ndabakirize kigambo cyo Imana yababushoboza kwitwa abana b'Imana katonda yabushoboza kuvuka abana ba katonda Era umuntu yena atagenda kweisa sayineze aja kufuna uburamu butari Era yamaze gusenga rero Era yamara kusaba Akimara gusenga ibyo sengesho Aya akamara kusaba sari iyo Ibyo byose mbikoze Nagama je byo byo nambikoze Kugira ngo abamenye yuko ari we Imana nyama Abantu basoro kutege katonda wa mazima Yasoze iryo jambo Era we yamarize kigambe cyo Ubona kuba tujya mu gitambo Aho Igitambo kirasha umuri ujya mu gitambo Aho muri yo gwingire cyoto Esadaka neyo kikebwa. Igitambo gikomoka babirenga. Era igisadaka negonga bagiraba. Ubwiza bw'Imana bugaragara ku musozi Karumeli. Urungi bwa Katonda nebura bikiwa ku musozi Karumeli. Abantu bashizeho amategeko y'Imana. Abantu banazaho amateka ga Katonda. Igitambo cy'Imana kikererezwa. Era sadaka ya Katonda netekebwa waguru. Abantu bagasenga.
abantu ne basaba reka nkwizeze ibintu by'ukuri reka nkuburire ikintu cy'amazima imana izakora igitangaza katonda ajya kure cy'amagero imana izakongora icyaha cyose katonda ajya kusanyaho buri kibi cyona kera yuko imana yabivuze ntago ibeshe kubanga katonda yacyogera atarimba ariko hari amagambo nkore ntasiga ntavuze naye atore ibigambo byinshi ayinza kureka imana imana ihamagara mose katonda nayita musa imujyana ku musozi wa sinayi namutwara ku musozi sinayi amana we imyaka iminsi 40 namara ne katonda nako 40 ariko ari kintu gitangaje nawe wariwe kitegeye unyisa kandi ngiye kukibabaza era ngenda kibabuza mbese kubera kimana manye na mose iminsi 40 wakati katonda yamara ne muse nako 40 ntekereza yuko kwandika amategeko y'imana 10 byafata iminsi nga murowozo kwandika amategeko 10 kinzo twari na 10 ariko minota 5 imana yabirangije mudakika 5 katonda yatangiza kwandika kibazo kwa sekonde yabirangije wahinze no kubanga mu sekonde bu sekonde yinza kwandika kibazo ariko imana mara nawe iminsi 40 yaje katonda namara ne muse nako 40 nga katonda agenda kukora amateka ikintu gitangaje ikite cyebunyisa igihe imana kandi imana ku musozi oyabera ne katonda ku rusozi imana yabanje kwitonda yandika amategeko mu mutima wa Mose katonda yasoka na wandika amateka ku mutima wa Musa yandika yitonze katonda na wandika ibigambo byo nga yegendereza muri gahunda y'imana era muteka za katonda yandika ku mabuye katonda yita yagara kuandika amateka ku mabuye Kaura katonda yaga kuandika mateka mu mitima. Ukwiye kukibabwira neza. Kwanga jana cyo bahurira burundi. Itegeko rya mbere avuga ngo Iteke riso kari gamba. Ukagira izindi mana mu maso yanjye. Kwanga na katonda bararaje mu maso gange. Ariko nta imana ibwira umuntu ngo Na yate katonda tagamba umuntu ndi. Ujye usoma mu kuva. Tigenda ngo usoma mu kuva. Aho giye hose. Wo botambura wona. Iki kino kintu ntukagikunde cyane. Iki kintu kino tacyagaranyo. Kugira ngo kitaba iyindi mana. Era tikufukira katonda murara. Aho imana ishaka Ewa bura katonda yagana kuandika ikintu cyo kutima. Ubu ugira inzu. Ukuraba ngo ubone ufune nyumba. Ugira umwana. Ubone ufune umwana. Ugira duka. Ubone ufune duka. Ibyo niri kuboze kugira imana yawe. Ibyo kirimo kugano kubera ne katonda ho. Kuko ku imana yandika amategeko. Urira katonda wa wandika eteka ku mutima gw'umuntu. Hanyuma wagira duka. Awo ufune duka. Saa 10 za masaha ugafunga duka. Saa 10 saa zinonogara we duka. Kamenyanga saa batigiye gutangira. No tegera disabi tegera tandika. Ariko umuntu wese ugera igisabati itangira kiri mu iduka nacyo umuntu ahingira mu sabiti nka cyari mu duka igihe nicyo kwishyira itegeko rya mbere cye kiraga nti amaze kutiteka irisoka afite indi mana yitwa iduka ari ne katonda umurayo rwe bayita duka ntukagira izindi mana mu maso tobera nga reba katonda barara mu maso gange mana itindana na mose na mose katonda na wangara ne mose igihe yandikaga amategeko y'imana ku bisabye by'amabuye yari arimo kuwandika amategeko kakaga katonda ku bitu kuko Yera arimo kuandika n'amateka mu mutima gwa Musa. Kandi je Musa manuka ku musozi? Era Musa wera akirira ku rusozi. Yabantu tutamenye yuko yagize ubwiza bw'Imana. Ye akirira ngata na bakumanyanta ari no burungi kwa katonda. Ageze mu ngando. Batuka we bari bakumanyanta. Abantu murebye bipfuka mu maso. Abantu bamutunurira nebe kweka mu maso. Yera ku bwiza bw'Imana bwari bwanditswe mu mitima gwa. Kubanga burungi kwa katonda bwari bumaze kuandika mu mutima gwe. Kwanga wari ukuru makunguru mu maso ga Musa. Bavandimwe banje. Abo Ruganda. Kugira ngo Yesu nawe tumubone. Okuranga Yesu tumuraba. Byasabye ko yambara uyu mubiri. Cyamuretero kwambara umubiri kwa. Kugira ngo atwigishe kamutege ko Imana dahinduka. Oh kuje kutwigiza tamateka ga katonda tugacyuka. Uko Mose yasaga arabagirana mu maso he. Ga Musa boyajya nga afana na mu maso ge. Niko Imana ubwayo ifite ubwiza bwayo. Ye katonda wafana na dara. Kandi ubwiza bw'Imana bugaragara mu mategeko y'Imana. Ero urungi bwa katonda burabika mu mateka ake. Bwa mategeko y'Imana rera. Kubanga mateka ga katonda matukufu. Kandi nayo umuka. Era ga mwoyo. Kandi ni meza. Era marungi. Ndetse biravuga ngo Era Bible gamba. Arakiranuka. Tigatukiride. Amategeko y'Imana. Murira mateka ga katonda Imana ibwira amategeko ibwira itegeko ryivuga itegeko rya kabiri era katonda nayo gereteke yo kubiri nukikubita imbere y'ibishushanyo ito sinzanga bifananye itegeko rya kabiri iteka yo kubiri ibuzanya gusenga ibishushanyo igano kusinza ibifananye cyane abantu bubatse bakagishira hari uwakinda abantu cyabazimbye ni baba nabo bakiteka cyane ari ikintu cy'igipapuro bamanitse mu nzu ubanga cyo ari igipapuro cyabanika mu nyumba nyamara abantu bamanitse igipapuro kinini mu nzu yabo ntanjero kuri abantu ngo bateke ipapuro y'ibintu byo Awe Yesu kodera bangambitse kamba. Ebatunura ne bangambitira ba Yesu bakurambaze kuri ya mapo. Uri Yesu abo Ruganda. Ese turi hamwe? Eramba muturi wamu? Ura ntabwo ari Yesu. Uri si Yesu. Kandi wo mujye mubona muri filime na wasiwe. Neri ngo muri aba mu filime si Yesu.
Andra film yarwaye. Era Warayuko isi yateguye gusa ikinyoma kitwa bayari. Kubanga isi yateka icyo kurimba abantu kibaye bayari. Iri kugira ngo yereze Yesu. Amacyo cyo guteka akuru Yesu. Ahubwira mu rwanya. Iyo muvi iyo erwanyisa Yesu. Kandi kintu kimwe gitangara. Yaje kimwe cyeke unyisa. Na baravuga ngo berereza Yesu aho kuba mu rwanya. Wariwo abantu babaroza ati bari mu guteka Yesu wagunaye ati ngaba mu rwanya. Si baba yari barwanyaga Imana. Kubanga banabe ba bayari bari barwanyisa Katonda. Ariko bari barebeshwe Wanga bari barimbivwa mukyara wa akabugo bayitanga Jezebeli. Akitegeko rya kabiri ravuga ngo Yatetege yo kubiriga ambanze. Ukireme igishanyo kibajwe. Tuwe korere ikipananye. Cyangwa igisari shose rimwe. Uwagipanane kipananye cyo nekiri mu kuru. Cyangwa amazi epfo y'ubutaka. Uwanzi wa amazi. Cyangwa ahantu hose. Uba wantu ona. Nukabyikubita imbere. Tubigwa mu maso. Nukabikorere. Tubivunamira tubikoreranga. Ngo witeke imana yawe. Kubanga ndi Katonda wo. Era ndi Katonda w'obujja. Era mbonereza abana lwa bibi bya bakitaawe. Ne ntuuka ku banakaza dewe mirundi ebiri. Ariko hari ikintu cyanereje muri iryo tegeko. Niba ariwe cyansa gusa kuteka iyo. Iravuga ngo. Ndigamba nti. Aba barabankunda. Ndikwatiwe kisaba banjagara. Bitondera amategeko yanjye. Aba batiye amateka aganje. Ariko umva mu tegeko rya kabiri undi mugambi uhishemo. Murira muteke yo kubira ikirare cyekwekedwamo. Aba barabankunda. Nsanyukira baba abanjagara kandi bitondere amategeko yanjye naba kuma amateka yanjye itegeko bwanjye riyabibuza iteka ribigana ribuza abantu gusenga ibishushanyo ribagana gusinze ibifananye ariko rikabwira ahantu abantu babona umugisha era niburira abantu ngeje banyiza kufuna umukisa babarira bankunda nsanyukira aba banjagara kandi bitondere amategeko yanjye era babe kuma amateka yanjye kandi abo ndabakunda nanjye cyane era abo nanjye mbagaradara ariko reka mbabwire bavandimwe reka mbabwire abo Uganda reka banze somo irisomo reka nsome kintu cyawandikibwa kuko irisomo tugomba kurisoma kubanga cyawandikibwa cyo nsanyo kisoma gutegeka kwa kabiri gutegeka kwa kabiri igice cya kane cy'amateka igice cya kane cy'amateka suranya ngiye gusomera ku murongo wa 15 tugenda gusoma gutandika kuri nyiri wa 15 aranditswe ngo wowandike bwanjye nuko murinde imitima yanyu cyane tawo mukume imitima jyamwe nyo kuko mutigeze mutagize ishusho mureba kubanga tumara ikipana icyo mwaraba ku munsi witeka babwiriraga kuri Horebu ku runaku Katonda we yabagambira ku rusozi Horebu ari hagati mu muriro ngare wakati mu muriro mwakwiyonona ngo mwiremere ibishushanyo temweyo nono kwekorera bifananye kibajwe gishushanijwe mu ishusho yose ikibajibwa cyo inzo kuba nga cyakorewe mu kifananye cyona igishushanyo cy'ikigabo kifananye cy'ikisajya cyangwa cy'ikigore oba cy'ikazi igishushanyo cy'ikinyamaswa kifananye cy'ikisoro cyangwa cy'itungo oba cy'ikisorera kiri kutaka cyangwa kikuruka mu kire cyose oba kitamburira mu banga cyona cyangwa kikuruka hasi cyose oba kitamburira wanzi cyona cyangwa ikifi oba icyeke nyanja yose mu mazi hepfo y'ubutaka abyo nabiri mu mazi agari wanzi w'ubutaka urongo wa 19 unyero 19 kandi rinda umutima wawe era kumwe umutima go kugira ngo nuraramuka reba izuba ukurabanga bono cyo kanotundira umusana n'ukwezi no mwezi n'inyenyeri ne munyenye ibiri mwijuru byinshi byose ne biri muguru byona we kweshwa ngo byikubita imbere to twaribwa nabyo kuraba ngo bivunamira ubisenge ngo bisaba kandi era ari byiteka imana yagabanije amahanga yose yo munsi y'ijuru yose era ngaye Katonda yagabanya amahanga go munsi gona